mugabo twaganiye mu minshize ni umuvuga butumwa evangeliste Hakizimana Emmanuel. Uyu muvuga butumwa yavukiye mu karere ka Rusizi mu mwaka w'1971. Nyuma y'imyaka itatu avutse ababyeyi bimukiye i Kigali ku mpamvu z'akazi, nuko nk'uko yisanze i Kigali akurira mbura buturo, ni naho yize amashuri abanza yisumbuye akomereza i Gisenyi, uretse ko yananyujijemo akiga no muri Congo. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 yabonye akazi muri Hotel Meridien, yivugira ko ariho yakiriye umuhamagaro udasubirwaho wivuga butumwa. Ubuzima bwarakomeje kuva mu mwaka w'1995 kugeza muri 2006 yari umuvuga butumwa mu itorero rya ADEPR, akaba yagiye ayobora n'itorero rya ADEPR by'umwihariko mu maparuwasi atandukanye. 2006 yasabye uruhushya rwo kujya kwihugura mu ivugabutumwa, araruhabwa, asiga umugore n'abana ajya kwihugura mu gihugu cya Kenya. Mu kugaruka rero yasanze umugore we imitungo yose yaragurishije. Uyu mugabo asubira kwisuka ajya kwibana. Yaraje bajya mu manza birangira urukiko rubahaye gatanya. Akimara guhabwa gatanya rero ibitorero rya ADEPR ryaramuciye, rimusigira kuba umukristo gusa, ibyivuga butumwa ribimukuraho, rimukura no ku buyobozi bw'itorero kuko ADEPR itemerera umuntu watandukanye n'umugore gukomeza kuragira inama. Uyu mugabo rero yisanze yasubiye kubana na se na nyina. Urumva ubuzima ntabwo bwari bumworoheye na gato. Nyir'ibyago imbwa ziramwonera, nyina yaje kurwara cyane araremba, uyu mugabo aramurwaza ariko birangira yitabye Imana. Mu gusenga rero Imana yamuhishuriye kwandika igitabo yise Umurwaza w'umukristo w'umwoga, igitekerezo yakuye ku kurwaza nyina. Iki gitabo cyarakunzwe ku buryo aho yajyaga ajya kubwiriza abantu bakiguraga, aza gukuramo amafaranga 100,000 ari nayo yatangije business yo gukora chapati, sambusa, mandazi, utuntu nk'utwo. Mbese yarabikoze akoreye hose, abantu bakajya baza kumugurira iseta akimuka. Kugeza ubwo mu mezi make yaratangiye gukora ubwo bucuruzi, yahise abona umuntu uza kumugurira iseta 1,000,000 y'amafaranga y'u Rwanda. Uyu mugabo afite inkuru ndende yabera urugero buri wese ukurikiye inzu y'ibitabo. Yavuye kure habi agera kure heza. Uyu mugabo ni igisobanuro cy'ijambo rivuga ngo ubukire ntibureberwa mu byo utunze kubera ko birashira, ahubwo ubukire bureberwa mu byo dushobora gukora nacyo dutunze. Kugeza ubu aracyakora ubwo bucuruzi, ndetse yanashinze kampani yo kurwaza abarwayi, akaba yizeye yuko bizagenda neza mu minsi iri imbere. Amagambo rero yavuzwe n'uyu mugabo mu kiganiro twagiranye by'umwihariko yahinduye benshi. Nawe wumva inzu y'ibitabo rero yahindura ubuzima bwawe. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo babyeyi mujye mwigisha abana banyu turimo twose. Hari aho umuntu agira diplome zikaba imfabusa, agasigara afashwa na twa tuntu yigishije. Uyu mugabo yavuze ngo ubuzima busobanuye kuzamuka no kumanuka. Uravuka ukitaba Imana, urakura ugasaza. Uyu munsi byaba byiza ejo bikaba bibi, ubuzima ni gatebe gatoki. Igisubizo cya byose muri ubu buzima no kudacika intege. Yaravuze ngo nuramuka uguye hasi uziyandayanda ubyuke, kuko nukomeza kurambarara uzaba utsinzwe, ariko nubyuka uzaba utsinze. Yaranavuze ngo kubaho neza ni ukubaho udafitanye ikibazo n'umuntu. Aranavuga ngo amafaranga nayo akenera amahoro. Abantu benshi mu bayatunze barara bayatama amarira. Iby'isi bitarimo amahoro nta kintu bimaze. Amafaranga nayo akenera amahoro. Ubutunzi bukomeye ni amahoro. Uyu mugabo yaravuze ngo hari amagambo abiri ari nayo y'ingenzi mu kubaka urugo. Iyo abuze mu rugo, urugo ruba rwasenyutse. Ayo magambo ni ukubabarira byose no kwihanganira byose. Yaravuze ngo intsinzi ni ukumenya ko hejuru yacu hari Umuremyi, ukirinda kwihagararaho, ukagira umutima woroshye imbere y'abantu, mubana n'imbere y'Imana.
yaranavuze ngo burya buri wese abafite ibere yonse, buri wese afite ubuzima yakuriyemo n'imico yakuriyemo. Umuntu mwahuye mukuze umwakira uko umubonye, kuko hari ibyo rwose uzasanga mudahuriyeho. Icyo ukwiye kwiga ni ukubana nabyo ukabyihanganira, ukababarira byose ukihanganira byose. Uyu mugabo yaravuze ngo abubatsi ngo bakwiye kubana muri ubu buryo. Hari imfashanyigisho yaduhaye ngo fata ibikapu bibiri bitandukanye, kimwe cyambara imbere ikindi cyambara inyuma. Ibyiza by'umufasha wawe ujye ubishyira mu gikapu cy'imbere, nakunezeza nagukorera ibintu byiza ubishyira mu gikapu cy'imbere, hanyuma ibibi agukoreye ubishyira mu gikapu cy'inyuma. Nakubabaza naguteza ingorane ubishyire mu gikapu cy'inyuma, aho utazajya ubyitaho buri munsi. Ni ukuvuga ibyiza umugore wawe cyangwa umugabo wagukoreye ujye ubishyira mu gikapu cy'imbere, ujye aba ari ibyo ureba buri gihe. Niwinjira mu rugo ujye wibuka ibyiza yagukoreye kurusha ibibi yagukoreye. Ikibabaje rero abantu b'iyi minsi bo bita ku bibi kurusha ibyiza. Ugasanga umuntu mumaranye imyaka 10 agakosa kamwe akoze gusa niko gasobanuye umubano mufitanye, kandi hari ibindi byiza byinshi cyane yagukoreye muri iyo myaka yose mumaranye. Ibyiza rero aba ari ibyo ureba, ibibi ubishyira inyuma. Hakizimana arakubwira ngo iyo ushaka kubaka urugo rwiza rushimwa n'Imana n'abantu ni uko nk'uko ubigenza. Yaravuze ngo ibanga ryo kuva kuri zero ukagafata, hari intwaro enye ugomba kwitwaza. Ugomba kuba uri umunyamurava, uri umunyamwete, uzahuva naho ujya, ukaryama utinze, ubundi ukabyuka mbere y'abandi. Izo ntwaro enye zifite ngo uri umukire. Yaravuze ngo kubaha Imana iyo wongeyeho umutima unyuzwe bingana no kugira inyungu nyinshi. Hanyuma yaravuze ngo amafaranga ntabwo yabuze, ahubwo habuze inyangamugayo kuri yo. Yaranavuze ngo niba uri kwiringira umwana w'umuntu nta kintu wiringiye. Ni nka bya bindi Bibiliya ivuga ngo wiringiye umwana w'umuntu avumwe. Uyu mugabo yaravuze ngo abantu bakunda inshuti zibaho ibintu, bakirengagiza inshuti z'ingirakamaro za zindi zigucyaha. Inshuti igucyaha niyo nshuti y'ingirakamaro cyane kurusha inshuti iguha. Yaranavuze ngo niba utarabona ibyishimo uzabyara uzabibona. Ibyishimo no kugira umuryango bikaba akarusho iyo ufite umuryango ngo wubahe Imana. Yaravuze ngo amafaranga ugomba kuyakunda kuko aradufasha mu buzima bwa buri munsi, ariko ukirinda ko agutwara ubwonko cyane. Iyo uyakunze cyane wisanga waguye mu rwobo, rimwe na rimwe ushobora no kwisanga muri gereza. Kwa kundi wari ufite ukuriho, ariko kubera gukunda amafaranga cyane ukoze ikintu runaka kugira ngo uyabone, uriye ruswa, uricanye, ukisanga gereza. Burya amafaranga ni isabune y'umutima. Yego, iyo ufite udufaranga umutima uracya, iyo uyafite akesha mu maso, ariko burya nunakeneye menshi cyane ukesha mu maso. Amafaranga ntabwo ari byose, ni igikoresho cyagufasha kugira bimwe na bimwe bikemuka, ariko uzirinde ko agutegeka, uzirinde ko akubera umutware. Iyo akubereye umutware aba umutware uri terrible, umutware mubi cyane. Hari aho ugera amafaranga akabura agaciro, umugore akabura agaciro, umwana akabura agaciro. Nk'iyo umanitse akaguru kwa muganga urwaye, ibyo ufite byose nta na kimwe bishobora kumarira amagara yawe. Niyo mpamvu ku rundi ruhande amafaranga atari byose. Uyu mugabo niwe yavuze ngo umuntu ufite umwaka umwe kugeza ku myaka 35 aba yumva atapfa, aba yumva atazapfa. N'imodoka nayihunga. Ariko umuntu ugeze ku myaka 35 kuzamura, 40 kugeza kuri 50 aba yibaza ati ndamutse mpfuye. Ibaze mpfuye. Ibi n'ibi naba mbishyize mu buryo. Aba bantu ngo ntabwo baryama, barakora cyane kurusha abakiri bato. Hanyuma kuva ku myaka 50 kuzamura, aba bageze mu cyiciro cyo gukusanya ibyo baruhiye mu isi. Ni hahandi batangira kuvuga imvugo ngo umugore wanjye,
umwuzukuru wanjye, umwana wanjye, imodoka yanjye, iradiyo yanjye, inzu yanjye, muzabumva abo basaza abatekereza ko agiye kugenda kandi nashaka gusiga ibyo yaruhiye muri iyi si, ashaka kubikukumba byose kandi atazi yuko iminsi nayo irimo iramugendana. Atangira gukunda utuntu twe ntabwo ukoraho. Niyo mpamvu umuntu w'umusaza kugira ngo azagire akana guha biragoranye. Uyu mugore avuze ngo ubuzima ni ugukoresha ibyo waruhiye urya neza. Ubuzima ntabwo ari imyambaro, ntabwo ari amazu. Ubuzima ni ubuzima buzira umuze. Gaburira umubiri wawe kuko niwe uzaguherekeza, ibindi byose uzabisiga kandi ugaburire neza. Uyu mugore avuze ngo uhura nabyo ukabyita umwaku, ibindi ukabyita amahirwe, ariko burya ni ibintu biba biri mu nzira y'ubuzima bwawe. Ni ingaruka z'ibyo ukora, ni ingaruka z'abo mubana, ni ingaruka z'ibyo utekereza. Ibyo ngibyo wita umwaku, ni ingaruka z'ibyo ukora, abantu mubana mu buzima bwa buri munsi, ndetse n'ibyo utekereza. Nibyo wita amahirwe, ni ingaruka z'ibyo bintu byose. Hanyuma navuze ngo gusaza neza ni ugusiga umurage mwiza. Niba bishoboka mu rwawe iruhande ubane amahoro n'abantu bose, niko gusaza neza. Yaranavuze ngo gukira no gukena byombi ni isomo, nta muntu n'umwe bitabera, ahubwo ikiba gisigaye ese uriye ukize abona turiye ukennye, ese uriye ukennye abona turiye ukize. Gukira nyabyo ni uruhare ugiramo kuzamura abandi. Yaranavuze ngo igihe ni amafaranga, ni nawe waduhaye urugero ruvuga ngo akoresha iminota 10 ngo agere ku kazi. Iyo yibeshya agatotsi kakamutwara agatakaza iminota 10 ku gihe yagombaga kugerera ku kazi. Iyo abaze iyo minota akererewe buri munsi ukayikuba n'ukwezi, ukongera ukayikuba n'amezi 12, usanga atakaje iminsi 2 n'igice mu mwaka. Niba akorera 20,000 ku munsi, iyo minota 10 ibimuhombeje 40,000 mu mwaka. Aya ni amafaranga menshi cyane ku minota 10 gusa. Noneho ibaza umuntu utakaza isaha ku munsi, ibaza umuntu utakaza amasaha 3, ibaza umuntu utakaza amasaha 4, amasaha 5. Aya ni amafaranga bari kugenda guruka tunyura mu myanya y'intoki kubera gutakaza igihe. Yaravuze ngo umuntu utazi gukoresha igihe arasigara muri iyi si tugezemo. Yigeze no kutugira inama ngo ninde muri twe wabika amafaranga 20 ku munsi, igiceri cya 20. Uzi ko iyo ubaze ku mwaka ari 2,700. Aya mafaranga uzi ko yazigamiye umuntu umwe ukennye mu muryango wanyu. Mu mwaka ukamuhamagara ukamubwira uti mwoherereje 2,700 yo kukwifuriza Noheli nziza. Uyu mugore avuze ngo inshingano y'umubyeyi ni ukurinda umwana we no kurinda umutima we kubera ko Imana izabimubaza. Inshingano y'umwana ni ukumvira ababyeyi aramira mu gihugu Imana izamuha, ndetse yumviye ababyeyi akuramo indi nyungu y'amahoro. Burya kumvira ababyeyi k'umwana bituma arama, bikanatuma agira amahoro. Yaranavuze ngo kubana n'umwanzi biragoye, ariko iyo uri umukristo Bibiliya irabivuga ngo umwanzi wawe nasonza uzamugaburire. Uyu mugore yaranavuze ngo kwihorera kwiza ni ugukora ikinyuranyo cy'ibyo umwanzi wawe yatekerezaga, ukamukorera ibyiza mu gihe yari yiteze ibibi. Yaravuze ngo ibyo ukurura ubwenge ni bubishyikire, ujye ubiharira Imana. Burya ngo Imana yawe ushobora kuyirebera mu bantu. Ntawakunda Imana atabonye atarabanza gukunda abantu abona. Yaranavuze ngo irinde gutakaza igihe cyawe, burya ngo igihe cy'Imana nicyo gihe cyiza kuruta igihe cy'abana b'abantu. Aranavuga ngo dukwiriye gukura amaboko mu mufuka tugakorera igihugu cyacu. Yaravuze ngo uzakunda u Rwanda unakunda ubuyobozi buriho. Burya ngo iyo umuntu akubwira ngo caha aze ahantu akwerekeza, ujye ubyemera kuko niba kujyanye no mu rugobo ngo Imana izamukubaza. Ariko nakujyana heza uzahagarara ku gasongero uvuga uti kuba naramwumviye bifite umumaro.